Amazina yanyu ni nde? Vincent. Vincent nde? Ngendahimana. Ku ishuri wigisha ryitwa ngo iki? Hano hafi. Ryitwa ngo iki? Abo wese waje utazi. Wenda bazi ishuri. Waje utazi. Ndabaza wowe wigisha. Ku Mubuga hano kuhitwa. Uwo musaza mubwira ujye mwari hano mu cyaro. Muze wigisha mu bakanga. Wiki? Wigisha mu bakanga. Muze urakoze. Murakoze namwe. Ariko mujye mujya ahantu muzi. Abaturage barishimye kubera abaturage barishimye, amashanyarazi arahari. Nubwo tutaragera mu cyiciro cyo kugira ngo bose abagereho, ariko amashanyarazi abayabonye barishimye. Muri kano gasantere mbere atahaba byari bibangamiye gute? Ntawacagingaga telefone, ntawavuzaga umuziki, ariko bose barishimye. Gusa uri umwarimu? Abanyeshuri se bo nta kintu bigiye kubafasha? Aho wigisha amashanyarazi aho arahari, ubu tugiye gukoresha ordinateri. Mbere byari bimeze gute? Ntazo twakoreshaga. None se mbere ku ishuri ubwo abanyeshuri bigaga gute imashini? Ubwo nyine ni ukubashushanyiriza, ni ugukoresha uburyo dushoboye bwose, ariko bakabimenya, ariko ikoranabuhanga ari rike. Ku ishuri wigisha ryitwa ngo iki? Hano hafi. Ryitwa ngo iki? Abo wese waje utazi. Wenda bazi ishuri. Waje utazi. Ndabaza wowe wigisha. Ku Mubuga hano kuhitwa. Wigisha mu bakanga. Uwo musaza mubwira ujye mwari hano mu cyaro. Muze wigisha mu bakanga. Wiki? Wigisha mu bakanga. Uwa mbere, wa kabiri, wa gatatu. Amazina yanyu ni nde? Vincent. Vincent nde? Ngendahimana. Ngendahimana Vincent. Muze urakoze. Murakoze namwe, ariko mujye mujya ahantu muzi. Turahazi ni Mubuga. Turahazi ariko.